Mana we, si ubu noneho ndahamagara ndera? Uyu mukozi yagiye hera? Kamuhamagare kuri telefone numve ko anyitaba. Na nimero ye ntabwo iri gucamo. Kanongere. Mabuja, komera komera mabuja. Hoshi, genda. Nta Nta soni. Nese mabuja, habaye? Gute? Oya, habaye iki? Gute? Mabuja. Utinyuka ukagenda Oya. ukafungirana? Oya, oya, ariko urabona nyine urufunguzo, kandi ubwo wasanga aribo abakobwa, mabuja. Abakobwa nsigaye ngenda ukazana abakobwa mu nzu iwanjye. Mabuja, ni ukuvuga ngo agira urufunguzo. Iki Ariko mabuja, ntabwo ndi kubyumva. warutwaye. Oya, ntabwo ndi kubyumva. Ni ukuri. Gute? Warutwaye urufunguzo, warutwaye. Genda utwara. Hi. Gute nsiga umukozi mu rugo, narangiza natamvuye ku kazi ngasanga urugi rufunze? Mabuja, urabona cyagiye wagiye nicaye hari nyine, byarangiye nyine nize herega mabuja. Akazi karakunaniye se mbimenye basi? Ah, mabuja, ni ukuri, oya, ntabwo kananiye. None ubwo mwabibaza aka kanya mese nsubira mu rugo nta n'amezi 2. Bwiza ukuri, ubundi wari wagiye he mu by'ukuri? Aho urumva. Ah, nyine nari nagiye, ariko nari ndi hariya mu gikari. Wagiye hehe? Oya. Oya, ntabwo ndi kubyumva neza. Nari nagiye mu Umaze kubona gikari. Umaze gusoreka amafaranga, umaze kuyagwiza mbese. Ariko Muri mabuja, make. wambaye neza, ugiye wambaye Ibyo neza. ntabwo bikureba. Mabuja, ariko noneho mabuja, ni ukuri kose. Oya, ibyo ntabwo bikureba, icyo nshinzwe. Ah, ariko urabona Gute ngenda ubundi ukambaza iyo neza, ngiye? Oya, ariko mabuja, ni ukwihangana, nari nibeshye, byari bincitse. Oya, Nkagenda oya. ukambaza ngo ngiye he? Oya mabuja, ni Ahubwo ukwihangana. mbicyitonderwa. Ngiye kugenda ku kazi, ngaruka nsanga inzu wayikoropye, ndabona nta kintu na kimwe wigeze ukora, ngasanga imyenda wafuze, abana ku ishuri wabacyuye, Saba. Ibyo kurya biri tayari. Ariko mabuja, uno munsi turateka iki? Teka umuceri, ifiriti n'imboga. Nase mabuja, ndagusigiye. Mbese ubwo urukona ko aho ngiye ndi Nari nzi kurya? ngo ni abana gusa. Noneho ngewe ntabwo nkwiye kurya iwanjye? Oya, Nabihaye. oya, ntabwo ari ibyo mvuze, ariko mabuja, ni ukuri kose, ntabwo ari ibyo mvuze. Ariko abakozi b'iki gihe musigaye mumeze mute? Niyo mpamvu nsigaye ntangaza nkaza agasanga ibiryo byose biri ku meza, ibindi iki asa. Mwibwira yuko amafaranga bayataragura, cyangwa ntabwo mubona ko amafaranga bayatuvuna? Ahubwo mabuja, kanyende njye guteka vuba vuba, ahubwo se uraza ryari? Igihe cyose ngaruke ntushinzwe kukimenya. Nagenda ngahita ngaruka, icyo nkubwiye cyo ni uko nsanga ibintu nkubwiye wabikoze, nta kintu na kimwe kitari ku murongo. Ndabikora mabuja, ndabikora. Iminota ingahe? Iminota ingahe? Icya mbere ingahe nyine? Ntago uzi isaha ndi buzire, nshobora kugutungura. Kandi umbwiye ngo sigara tereta, umaze gukura. Oya, Ndikubona mabuja, umaze kubyimba, urabona. ubwanwa buraje. Oya, Ukora mabuja, umaze ni ukuri. kumusara w'ibwagari mbese muri Oya, oya, make. ni ukuri, ntabwo ari ibyo mabuja. Erega turi abakozi. Muri abakozi, ariko musigaye musuzugura Ariko abantu. mabuja, oya, ntabwo ari ukugusuzugura, ni ukuri kose. Ni ukuri ibyo ntabwo ari ukugusuzugura. Sawa, akazi keza. Rugendo rwiza mabuja. Sawa. Ariko ba mabuja, ni ukuri kw'Imana. Ba mabuja, ariko noneho ngo ndateka ngo muhereze ibyo kurya.